Kera habayeho umugabo ashaka umugore, babyarana umwana w'umukobwa bamwita Kibaruta. Uwo mukobwa baramutetesha, nuko akura ari umupfayongo, nta kintu na kimwe azi gukora. Kibaruta amaze kuba inkumi arasabwa, ashyingirwa mu bakire. Nuko Kibaruta n'umugabo we, ababyeyi babo babaha ibintu byinshi byo kubashingisha urugo, kubera ko yari yararezwe bajeyi n'umugabo umurongoye, akaba nawe yari umutesi. Ibyo babahaye babirya babisesagura, ntibyatinda gushira. Bamaze kuba abatindi, abagaragu n'abaja barigendera. Nuko Kibaruta asigarana n'umugabo we gusa, ntacyo bimariye, urugo rwabo ruhinduka ikigunda. Umugore no kwifata neza bigera aho biramunanira, umusatsi umwerera ku mutwe, umubiri usesa urushimba, ibirenge bitondaho amaga, asigara asa n'ingegera nta kwikoza amazi. Umugabo wa Kibaruta nawe ntiyagira icyo amurusha, bombi baratindahara. Byaratinze sebukwe wa Kibaruta yohereza abahungu be kujya guhakwa ibwami. Umugabo wa Kibaruta agenda azi ko azasanga sebukwe yaramwirukanye. Amusezeraho agira ati: "Urabeho, ariko sinzi niba nzagaruka ukiri muri uru rugo, nako ukiri muri iki kigunda." Amuneguriramo. Nuko bukeye kwa Kibaruta haza umushyitsi ushaka icumbi, nawe yari mu nzira ajya guhakwa ibwami. Araza aribona Kibaruta, asanga ari umwana w'imfura, ariko yarahindanye biramuyobera. Nuko umugabo aramuramutsa, amaze kumuramutsa aramubaza ati: "Ese nyir'urugo aba hehe ngo nawe turamukanye?" Umugore ati: "Yagiye gufata igihe ibwami." Umugabo aramubwira ati: "Ese uba hano wenyine?" Kibaruta aramusubiza ati: "Ni njye njyenyine wegetse aha ngaha." Umugabo nawe arongera aramubwira ati: "Ese ntiwancumbikira?" Aramubwira ati: "Urareba se nabyangira iki?" Nuko umugabo yigira inama yo kurara, agira ngo azasige atunganije iby'urwo rugo. Nuko abagaragu bari bamuherekeje abakwiza imirimo, bamwe bajya guca isaso, abandi bajya kuvoma, abandi basigara bakubura mu rugo, abandi basa inkwi. Nuko bashyushya amazi bayaha Kibaruta, baramubwira ngo najye kwiyuhagira. Bumaze kwira, abashumba b'inka z'ingishywa z'uwo mugabo zirataha, zirakamwa. Nuko abatetsi barateka baragabura, abakamyi nabo babaha amata baranywa. Buracya barasibira ntibagenda. Kibaruta baramufata bamwogosha umusatsi wari waramwereyeho, bamuca inzara, nuko arongera asubira kuba umuntu. Hashize iminsi bamaze gushyikirana neza, Kibaruta abatekerereza uko yaje ameze, avuye mu rugo rukize, akaza no mu rundi rugo rukize. Bamaze kubaka we n'umugabo we birabayobera, bayoberwa gufata ibintu neza, kubera ko ibintu bari batunze byari byinshi cyane bari barahawe n'ababyeyi. Abaja n'abagaragu babo bari bafite, bamaze kubona ibintu bimaze kubashiraho, bose barigendera babasiga aho bonyine. Nuko ati: "None musanze n'umugabo wanjye ndetse n'abavandimwe be nabo baragiye gufata igihe ibwami." Nuko babaza Kibaruta igihe umugabo we azavira ibwami, ababwira ko yagiye avuga ko azahamara amezi 2. Wa mushyitsi yohereza umwe mu bagaragu bari kumwe gusubira iwe akamuzanira umugaragu n'umuja. Bahageze abategeka kuguma muri urwo rugo kugira ngo barutunganye, batoze Kibaruta isuku ku mubiri we no mu rugo, bamwigishe no gutunganya imirimo yose yo mu rugo, ndetse bajye no kumuhahira urugo rwe rushire inzara. Wa mushyitsi amaze kubitegeka atyo, asezera kuri Kibaruta akomeza urugendo rwe rwo kujya guhakwa ibwami. Nuko wa mugaragu n'umuja yamuzaniye basigara muri urwo rugo, basigara bigisha Kibaruta ibyo shebuja yasize abategetse. Kibaruta amenyera kwifata neza no gutunganya iby'urugo rwe byose. Nuko bukeye yenga inzoga nziza zo gutura sebukwe na nyirabukwe. Umunsi wo kujya yashaka inzoga nyinshi zirimo n'iy'inkangaza, azikorera abagaragu, areba umubavu ashyira mu giseke abiha umuja. Bamaze kujya kwa sebukwe, agezeyo apfundura agaseke karimo umubavu, ukwira mu nzu yose. Abawumvise baratangara, barumirwa, barahumurirwa bose bati: "Umubavu uhumura utya uturutse hehe?" Kibaruta aratambuka asanga sebukwe aramuramutsa, ahita agwatira nyirabukwe, nawe aramuramutsa, maze aricara. Ahamagara wa mugaragu wazanye inkangaza ati: "Ese ntacyo wakwibwira?" Uwo mugaragu nuko azana inzoga y'inkangaza mu kibindi ayitereka aho ngaho. Kibaruta arasogongera, amaze gusogongera ahereza nyirabukwe nawe arasoma, abwira n'abari aho ati arabaruta Kibaruta. Sebukwe nawe arongera arasogongera ati izina ni ryo muntu koko, Kibaruta arabaruta mwese. Nuko baranywa, ararara, barara baganira n'abo muri urwo rugo rwo kwa sebukwe bose. Bukeye Kibaruta arasezera, arababwira ati nsanze urugo, umugabo wanjye ntahari. Nuko sebukwe amuha inka yo kumushima, nuko umugore arataha. Bukeye wa mugabo wa Kibaruta na bene nyina bacyuye igihe ibwami, barasezera barataha. Basohorera mu rugo kwa se, bakihagera basanga Kibaruta yaraye ahavuye n'inzoga yazanye zitarashira. Nuko barara bazinywa bavuga n'amakuru y'ibwami burinda bucya. Sebukwe wa Kibaruta ntiyagira ijambo amuvugaho na rimwe, aricecekera. Bukeye abahungu be barasezera barataha mu ngo zabo. Umugabo wa Kibaruta nawe aragenda, ageze ku irembo ry'urugo rwe ati muraho bene urugo? Umuja aramusubiza ati yego. Araza aramuramutsa. Umugabo abonye umuja ari we uje kumuramutsa, aribwira ati mbese Kibaruta baramwishe? Uyu muntu ntazi yaturutse hehe? Arumirwa, ananirwa gutambuka, abura no gusubira inyuma. Ariko aho bigeze Kibaruta arasohoka mu nzu, ageze mu irebe ry'umuryango abona umugabo we ahagaze mu bikingi by'amarembo. Avugana n'umuja aramubwira ati komeza uze. Umugabo ati uracyabaho Kibaruta we? Undi ati ndacyariho, komeza uze turamukanye. Umugabo araza na Kibaruta arasohoka, bahurira mu rugo bararamukanya. Umugabo aramwitegereza aramuyoberwa, asanga yarabaye undi wundi. Nuko binjira mu nzu, aramukanya n'abo ahasanze bose, ndetse n'izindi nshuti ziraza, babaha intebe baricara, hanyuma bazana inzoga barabaha, baritonda baranywa baraganira. Nuko bwije abashyitsi barataha, Kibaruta asigarana n'umugabo we. Umugabo arangije aramubwira ati ubu ndacyananiwe, ejo tuzaganira umbwire Imana yagusuye aho Mariya kuvira muri uru rugo ikakugira ityo, n'urugo ikarwuzuza abantu n'ibintu bingana bityo. Umugore aramusubiza ati ni koko ntubeshye, ariko nifuzaga kubikubwira turi kumwe n'ababyeyi n'abavandimwe. Nuko ubwo yohereza umuntu ajya kubatumira. Bwarakeye ababyeyi ba Kibaruta n'ab'umugabo we bose ndetse n'abavandimwe babo bateranira aho ngaho. Igihe batangiye kuganira, umugaragu aza kubabwira ko hari umuntu uri ku irembo uvunyisha. Bati genda umubwire aze. Umugabo araza, aza aherekejwe n'abagaragu benshi. Akigera mu rugo, Kibaruta aramurabukwa, ahaguruka bwangu, ava aho yari yicaye ajya kumusanganira mu rugo, bararamukanya. Ba bantu asize mu nzu babibonye baratangara cyane. Nuko Kibaruta aramuzana, amuha intebe, umugabo nawe aricara. Kibaruta araterura ati babyeyi namwe bavandimwe muteraniye hano, nari mfite ijambo nza kubabwira, kandi ngira ngo namwe mwese mwari mufite kurimbaza, ariko noneho sinkiribabwiye kuko nyiraryo yiyiziye. Ati iyi mfura y'umwami mubona aha niyo nyiri iri jambo risobanura ibyabaye muri uru rugo. Muzi uko umugabo wanjye yasize uru rugo rumeze, kandi murabona uko rumeze ubu ngubu. Ndagira ngo iyi mfura y'umwami mubona aha ngaha ibasobanurire uko byagenze. Abari aho bose bamuhanga amaso. Wa mugabo nawe araterura aravuga ati bantu muri aha ngaha nimugire amahoro. Umwaka ushize naciye aha ngaha njya ibwami, ubwire bumfatira munsi y'uru rugo, nuko nza hano gucumbika. Mpageze mpasanga uyu mugore, mbona ari umwana w'imfura ariko yaratindahaye. Nuko birambabaza cyane, ubwo ibyo gukomeza urugendo ndabireka ndasibira. Nohereza abantu iwanjye bazana ibi byose mureba aha ngaha, ari abantu ndetse n'ibintu. Mbonye uyu mwana amaze gusubirana ubupfura, nuko nikomereza urugendo njya ibwami. Ubu rero aho ncyuriye igihe ibwami, nanze rero guca hepfo aha ngo nkomeze urugendo ntahe ntaje kureba iby'uru rugo, n'abo nahasize n'ibyo nahasize. Ngayo nguko. Bamaze kumva ayo magambo barumirwa, baratangara bati uyu mugabo si ubupfura gusa, ndetse ni n'intumwa y'Imana. Ikimenyimenyi ni ukuba inaduhurije aha ngaha twese kandi tutabisezeranye. Ababyeyi n'abavandimwe bashimira uwo mushyitsi bavugira bati kuva ubu. Tubaye abavandimwe, uru rugo ni urwawe n'iwawe habaye iwacu. Ejo uyu mugabo wa Kibaruta azaguherekeze amenye iwawe, hanyuma azaze kuhatwereka natwe tujye kugusura." Sebukwe wa Kibaruta ati: "Sindi bugende ntavuze, ndagira ngo uyu mushyitsi muhire nawe muhe izina ry'uyu mukobwa yakijije. Yaraturuse twese, akiza aba bana Kibaruta n'umugabo we. None ubwo ndi se w'aba bana, nagende nawe mwise Kibaruta." Kuva ubwo iyo miryango yombi iba inshuti, Kibaruta n'umugabo we nabo babana mu mahoro n'amahirwe, babikesha wa mushyitsi muhire woherejwe n'Imana.